bakakoreza nko kuri mobile money ukajya kurotira ku benjete n'ibumbi 300 harimo abahita bashyiramo ibumbi 10 byafajyane. Bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru rya Flash baravuga ko kutamenya itandukaniro ry'amafaranga mazima n'amahimbano bibashora mu gihombo, ndetse ukaba wafunga utazi aho ayo mafaranga amahimbano ufite yakorewe. Barasaba leta gukora ubukangurambaga bakigisha abaturage kumenya itandukaniro ry'ayo mafaranga. Ndahubwo ikize ngeze njya nkahita ntankenda nk'ibihumbi nka 5 wampaye nkabyishyura nk'umuntu niho yitegeza karakavuga ati se amafaranga kunumva atari mazima ibintu nk'ibyo ngibyo. Hade niho tugirira urujijo ariko umuntu wese afite amafaranga yari yose y'amahimbano nekeza ko buya ngiye batagakwiye kumufunga kuko nta gushobora kubimenya nakintu kize kitandukanya ayo mafaranga n'ayandi ngiye icyo mbona leta yakora n'ubu ngubu mwatwe hano dukorera kubera ahura n'abantu benshi bashobora kuzana nk'inote bakayishyira hano ku buryo umuntu azajyaza wamuha amafaranga yashaka kugira ikibazo cy'uko muhaye phobia akarebaho ubu ngubu umuntu ngo yakweza amafaranga kuri mobile money ngujye kubikuza umuntu utazi cyane leta nizi haguruke idufashe. Denis Daduha bumugisha umuyobozi ushinzwe uburyo amafaranga yishyurwa n'uburyo akorwa muri banki nkuru y'u Rwanda BNR avuga ko amafaranga amahimbano n'amazima bitandukanira kuko nta kirangantego bafite niyo yitegereje neza imibare bitanditseho imbere ndetse abafite n'igipapuro cyoroshye ugereranije n'amazima. Urabona amafaranga ko akoze abantu benshi bakunze kwibwira ko amafaranga tuyakoresha muri mu mapuro zisanzwe. Yaba twakoraga amafaranga mu mapuro zisanzwe abantu bajya bakora fake note bakoba ari abantu benshi cyane. Ariko ubundi amafaranga buriya nubwo tuyabona gutya akorwa muri cotton cyangwa se coton. Aya mafaranga rero gwakoze gutya yuyakozeho uhita ubyumva difference hagati y'amafaranga y'imimbano n'amafaranga ari genuine. Kuko aya mafaranga yuyafashe yukoze hano ku mpande ndagerageza kubyerekana hano ku mpande ahantu handitseho National Bank of Rwanda cyangwa se Bank muri y'u Rwanda na hano ku gihumbi iyo yafashe wumva hari utuntu tugenda dufataho turi thick bitandukanye n'impapuro abantu bakora inoti z'imimbano iyo yakoze wumva hose hari flat cyangwa se ukumva hanyerera so yukozeho itumenya ko uhita wumva ibintu utuntu dufata. Iyo ni diferensi ya mbere ushobora kubona kuri aya mafaranga. Amafaranga yose dufite y'amanyarwanda hari icyo bita ikirangantego. Iyo ugize gutya ahantu hasa nk'aho hari ikintu kimeze nka cercle cyangwa se sako, iyo ugize gutya ushobora kureba. Iyo urebye mu kirangantego ushobora kureba indani ukareba handitsemo BNR. Bugana Denis akomeza avuga ko bari gutegura gukora ubukangurambaga butandukanye bigisha abaturage kumenya amafaranga himbano n'amazimu. Gusa turateganya nko minsi iri imbere kuzareba uburyo kitwagera no kuba abaturage bari kure cyane badashobora gukora kugira access kuri social media ku buryo twashakisha ibikoresho byoroshye cyane abaturage bashobora kwigiraho. Banki Nkuru y'u Rwanda igaragaza kugereranije n'indi myaka umwaka wa 2020 ariho hagabanutse abakora amafaranga n'amahimbano kuko ari munsi ya 1%. Ni ukuvuga ko amafaranga n'amahimbano yafashwe atarenze miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi banki igaragaza ko inote y'ibihumbi 200 ari ihimbwa cyane kurusha izindi kuko yorohera abayigana. Agahozo Amiella, Flash TV.